ndashaka kuba yaje ikora ikofi n'umusazi ndashaka kuba yaje irangiza akazi kajya ku mazi sinshaka kuba yaje ifite umugore igashira umukozi yego ndi umusazi nk'iminyagire imisatsi nubwo ndi umusazi narabamenyesha abavumbyi muvumba ibiryo by'umuntu ngiye kurya ndira mu isafuriya atazagira usanga n'ibyo nasigaje abirya ngewe nimukatuvumbe twarabamenye no ndemera undi mwana mfasha mwestare maze mwana mushiti wanjye meze ute myinshi cyane mana mana gafura wakabonye se zakara cyagwa so bireba se amazi kuna yabaye byumweru bibiri imvura itava ku muryango uzi nzara mfite kubizi se ko izuri yuburiri ugende buri hose mana wamaye agatebe se nkicaraho mana wamaye agatebe nkicaraho agatebe reba no ese wagira uramwimbe buriya mwembe dodo ariko uriya mwimbe rero kera wareraga mani urera akumana ibyo tube tubyihoreye nose wamaye agatebe ahubwo nkicara intebe se intebe no ureba buriya nyine uramwimbe nakubwiraga semani semani urya kurya yiwa Jesus is Lord. Ban changiye kubisongo mva ko zagize ngo Jesus is Lord. Bako kanyishakire ntari nuko nyine geze mbere turye mani umva se mani mubwira nyine ni byari byaraye bimaze iminsi 5 mani pakumva uzinzara mfite nenda gupfa nuko Jesus ariko yewe ari